Tu es une belle fille, une belle fille, belle fille. Belle. Yeah, in English I think I can say you are beautiful girl. Beautiful. Yeah. Ni Kinyarwanda mwiza mwiza. Mwiza. Mwiza umukobwa. Njyewe? Yeah. In Kiswahili, I don't know. I come from in America. In America, yeah, in few days. Yeah. Diaspora. Yeah, diaspora. Yeah. Football. Yeah, I know. Like that. Na football. Yeah, football. Belle. Zampaye. Niko se Sebirazo wa Sebizibera bita. Komera yo kurutansuhuza. Yego ko. Turukayo. Bamwita Franco, avuye muri Amerika. Yes. Ni mu diaspora. My name is Franco. I come from America. Inka bikira. Niko se, weho ugiye muri Amerika gute? Uyu nguyu Sebirazo. My name is Franco. I come from in Ntabwo uzi Ikinyarwanda. Ngo from Debeza. Umva wenda kuzi weho uri Sebirazo wa Sezibera. Ntabwo we twiganye mu wa gatatu primaire wigeze warenga, ntabwo wari urungurutse mwarimu bakahita bakwirukana ukagenda ugiye, wigeze wongera gusubira mu ishuri. Ntabwo wese ujya kwiga mu mparanira kujijuka. Eh? Weho ntabwo papa wawe yari umufundi hano, yari umuyede hano kunuza kuri toilette z'akagari. Bakamufatana umwiko bakahita bamwirukana. Papa wawe yigeze aba n'umufundi se na gato? Mama wawe se Jeanne simuzi. Jeanne ntabwo yirirwaga abunza utumashu turimo imbeba. Eh, tuvuge ko ziriya mbeba se ari izo mu baturanyi zazaga iwanyu zikafatirwa mu ntuza mu tumashura. Weho utaranyigira wadanje iwanyu nta na toilette mugira. Mutega igare rya turasa kugira ngo mujye kwituma. Urumva ntabwo mujya kwituma ku murenge. Kigera utahinisha mama wanjye aracyacuruza utumashini, asigaye akora mu isoko rya Kimironko. Cyagiye kivuga ibyo kizi. N'ikinyarwanda we. Abatekamutwe b'iki gihe. Urahanyuze.